Abagore bakora ubuhinzi bibumbiye mu mashyirahamwe akorana n'umushinga Women to Women Rwanda bishimira ko uyu mushinga umaze kubageza kuri byinshi babikesha ubuhinzi bwabo ndetse n'inkunga bahabwa n'uyu mushinga, bakaba baratangiye gukirigita ifaranga. Ibi babigarutseho mu gikorwa cyabaye kuri uyu wa kane, kikanasiga abagore bagera kuri 25 bahize abandi muri ibi bikorwa bahembwe. Bamwe muri abo bagore baganiriye na Goodreads TV bagaragaza uburyo batangiye gukorana na Women to Women Rwanda ndetse n'urugendo rwabo mu kwiteza imbere. Ahantu hari igitare n'igice twiguriye, dufite n'ahandi hato hatageze kuri hegitari. Umurenge watwatiye dushyiramo izo mbuto zacu z'inanasi, hose tuhakorera icyarimwe. Uyu munsi wa none rero umusaruro wacu rwose wari uhagije, uretse nk'ubu turi mu mpeshyi. Iyo turi mu mpeshyi ni nk'urutoki zirahundura, ariko ubundi iyo imvura yaguye imyani birimo inanasi turagurisha, tukagurisha n'umubyeyi ufite uruganda rwenga akanoveri tukamugemurira, hakaba n'ubwo n'abanyamuryango babasha kugira gufataho izo bajyana mu rugo bagashyira abana. Tugiye turi abantu 7, nongera mbashyiramo nza kuza kumva umushinga uraje wo muri AE uravuga uti Claude shatuma abagore bawe ubagire itsinda mukore duhinge tugaragaze ibyo duhinga. Ruriya rusenda muri kumva bavuga aheri yaraduhaye turuzamukira turaruhinga urusenda rutarwera, nafashe abandi mashyiramo tuba 13, mbuko twari 7 abandi batuba 13 babonye baduha urusenda bati umushinga waje. Birangije wa mushinga twahinze rwa rusenda tubura isoko tugahita tujyana ahantu nubwo twamaze kumenya nyuma ariko rwamaze kwangirika twaranitse. Ubwo birangije nibwo hano bahita bongera muri mene barahamagara bati koperative imbere yaza muri ko tuyizi kera nimuze mugaruke hano tuza mu marushanwa y'ubushize dufata wa mushinga wacu urusenda turawufotora twe twarahinze n'ahantu dupapuro turi 13. Noneho ubwo hahita haza turangiye tugeze hano turatsingwa ntitwabona igihembo turasa igihembo inshuro 2. Aba bagore kandi by'umwihariko bakomeza bagaragaza uburyo uyu mushinga wabafashije mu kwiteza imbere. Kuri ubu bakaba nabo bavuga ko babarirwa mu bafite amafaranga mu gihugu. Baduhaye amatelefone turizigamiraho tugakorana n'ikoranabuhanga. Uyu munsi wa none kuba wampamagara nkakubona kuri WhatsApp nanjye nkashobora kuba nkwandikira, ibyo byose ni ibintu dukesha Leta y'Ubumwe. Aho twari turi ntabwo ariho tugihagaze, twarahavuye. Ikintu nabonye ni uko nabonye ubuzima gatose, banshakiye ibyangombwa numva ntangiye kugira imbaraga zo gukora. Ubundi turakora duhinga intoryi, duhinga imiteja, duhinga n'ibirayi. Baratuguriye isambu, batuguriye isambu hegitari 2. Ubwo za sambu none na wa wundi n'abandi bari baranze gukora batageraga imbaraga, bari barabyanze ngo ntibakomeza kubikora muri ibyo, bahise baza barakora. Uwo mugore muri koperative imbere heza musha, uwo ari we wese yumva ko afite imbere he heza. Musabeza Jean d'Arc ni umukozi wa Women to Women Rwanda, akaba akora mu ishami ry'ubukungu. Avuga ko nubwo nawe ari umukozi w'uyu mushinga ariko afite byinshi yawigiyemo. Ntarahura na Women for Women ntabwo nari nzi yuko umudamu ashobora guhera ku kintu gitoya ngo azamuke agere hejuru, ariko mu buhamya umuntu agenda abona ni uko umuntu ahera ku mafaranga makeya wabashije kumutinyura, kumwubakamo icyizere, akagenda akora haba mu kwizigama, haba mu bintu bikeya agenda ashyiramo amafaranga, mu buhinzi se bwo kwiteza imbere, mu bucuruzi se runaka, ukabona aragenda azamuka. Ibyo bintu rero byagiye binyubaka kandi bikanyereka yuko umuntu ashobora guhera kuri dukeya kandi akazamuka akagera hejuru. Umuyobozi mukuru w'ishami rishinzwe gukurikirana uruhererekane nyongeragaciro ku bikomoka ku buhinzi n'ubworozi muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Minagri, Alice Mukamugema, yavuze ko nka minisiteri ifite ubuhinzi mu nshingano bagaragarijwe imbogamizi abagore bakomeje guhura nazo, ndetse agaragaza ko hari ubuvugizi bagiye gukora. Imbogamizi bagaragaje iza mbere n'izo kubona ishoramari, mwagiye mubyumva, hari n'izindi z'ubutaka ariko zo nkeka ko zirimo gukemuka. Hari n'amahugurwa bagikeneye nka minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi. Rero icyo tubafasha mpereye ku ishoramari ni ukugerageza gushishikariza ibigo by'ishoramari ndetse na ibigo biri mu bwishingizi kwegera aba bagore ndetse n'abandi bari hirya no hino, kuko si aba bonyine bakeneye ubwo bufasha, ahubwo ni benshi, ni hirya no hino, abahinzi bose barabikeneye. So tukabashishikariza kubegera bakumva ibyifuzo byabo, noneho mu nguzanyo nako mu bikorwa bitandukanye bakora, yaba mu nguzanyo, yaba products zitandukanye bafite, bakazikora ku buryo ari izibasha gufasha abahinzi
bakumva uko ubuhinzi bukorwa kugira ngo bibashe no gufasha aba bahinzi bityo bizamure igishoro abo ba rwiyemezamirimo babashe kubona igishoro banagura ibikorwa byabo. Women to Women Rwanda imaze imyaka itatu ikorera mu Rwanda ikabikorana n'abahinzi hagamijwe kubafasha kwagura ubuhinzi bwabo by'umwihariko abagore bityo nabo bakiteza imbere binyuze mu byo bakora. Nicole Nyirabahanuzi, Goodrich TV.